Shalom, shalom, this is Tesi. And Nana. Turashuje mu izina rya Yesu, ni kwa kundi dusanzwe ari kuri ka gacano kacu. Dukomeje gushimira abantu bakomeje kudushyigikira, badukorera subscribe, share, comment. Imana ibahe umugisha. Turabakiriye cyane. Kandi mukomeze mukandeho mukomeze mukandeho mwandike. Kugira ngo dukomeze tubane namwe mu biganiro. Dukomeje no kwibutsa abantu bafite amakwe muduha akazi ushaka ko abantu muduha akazi basa neza, mureke kutwima akazi, mutwiteho, muduha akazi, mutugane tubadekorere, tubambike neza, tubashuhirize ubukwe burimo vibe nyinshi cyane. Kandi murabizi ko tugira n'impano zo kuririmba cyane, tuzaga tunaririmba no mu bukwe tubucanga mu twinjiza abagira twadukorasi ducanga mu ubukwe, kandi izo zose bizaba bikubiga muri iyo fagitire. Ntabwo duhenda abakiriya bacu n'abafana n'abakunzi bacu. Utwo dukorasi ni bonasi zizazizaho hejuru y'ibyo twarangije kuvugana. Rero Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero Nana, mwabyutse muteye? Habyutse neza, hari akazuba, imvura yari imaze iminsi tuzengereje, imvura yarengeze ahantu, amagiripe yasaze, bameze nabi kweri. Ariko uyu munsi murabona ko tumeze neza, noneho n'amajwi karagenda neza, n'aya majwi yacu ya soprano murabyumva namwe. Uyu munsi rero ibiganiro ni bya bindi duhora tugaruka ku muryango, kugira ngo dukomeze twungurane twese ibitekerezo, tuvuge se ni iki gitera amakimbirane mu ngo cyane, ni iki twakora kugira ngo amakimbirane ashire mu miryango, abantu babane neza, abantu babane mu mahoro. Ni ukuri nibyo tuba turi kuvuga, nta bindi. Kandi namwe inkunga yanyu irakenewe, mujye mukomeza mutwandikire, muduhe ibitekerezo, twese tugira n'inama kugira ngo dufatanye. Rero uyu munsi mbere ko dutangira aka kaganiro, umuhanzi ni umwanya w'umuhanzi, kanjye mwakire, turakira Tesi aturirimbire rwose, cyangwa muri abakunzi bacu tubanze turirimba agakorasi kugira ngo abakunzi bacu bakomeze bamererwe neza cyane. Ese urashaka kuririmba kaya? Mbere yo kuririmba banzubwire topic, umutwe wa topic. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mumama, kwa kundi umumama ashobora ukuntu uri mu gutera amakimbirane bitewe n'igitsina yabyaye. Wabyaye igitsina kimwe, wabyaye umukobwa, ugasanga abantu famiye ntiri kubyumva neza, ugasanga mbese nyine barakwatatse, bagasa nk'aho bagushinja amakosa, kandi burya urubyaro n'Imana urutanga, nk'aho utabyaye, kandi biriya byose n'Imana ibikora, kuko umuntu ntabwo ajya yiha umwana. None akabanza ntereka agakorasi karavuga ngo ibya Yesu ni ku murongo, nanjye sinkazi bakunzi bawe, ibya Yesu ni ku murongo, urava mu murongo harinjira mu wundi mu mwanya wawe, urava mu murongo kuzawugarukamo bizakurusha. Ibya Yesu ni ku murongo, ibya Yesu ni ku murongo, ishavu ryawe n'umubabaro ntibyayibuza gukurikiza nimero. Niyo waba uwa 800 ntiwaza mbere y'uwa 4, niyo waba uwa 1000 ntiwaza mbere ya 100. Ibya Yesu ni ku murongo, ibya Yesu ni ku murongo. Wabyumvise ya? Ibya Yesu ni ku murongo. Sigamo kakantu ka 1000. Ni ukuvuga ngo karavuga ngo niko kuvuga ngo iri bishatse kuvuga ishavu ryawe n'umubabaro nubwo riri bimeze gute, Yesu umurongo yagushizeho, nimero yawe izagerwaho. Ntabwo wakwihutishaga ngo Imana ngo yamuvuga ngo kubera ko warize cyane ngo urashaka umuhungu ngo yame gukura ku murongo, niba ari uwa 800 ngo yame gusimbutsa ngo ikuzane ku wa 4 ngo kubera amarira yawe ibikunda. Ishavu ryawe n'umubabaro ntibyayibuza gukurikiza nimero. Niyo waba uwa 800 ntiwaza mbere y'uwa 4, niyo waba uwa 1000 ntiwaza mbere ya 100. Ibya Yesu ni ku murongo.
ngo ibya Yesu guma ku murongo, guma ku murongo nshuti yanjye, guma ku murongo wawe, guma ku murongo, ahubwo ugume usenge, ukomeze wenyegeze amasengesho, amasezerano yawe uyuhire. Hari n'akandi adapezi irimo ikavuga ngo guma ku birindiro, ugume ku gicaniro, imirindi y'umwami ndayumva mu mwuka. Uwo ni wagumye ku murongo ya niba uzamva imirindi y'umwami mu mwuka, urumva naho iyo wavuye mu murongo hazajaga mu wundi wowe wirukankega akesi bahati yewe usimuka abandi Yesu yashize ugume ku murongo. Uruva mu murongo harinjira mu ndi, guma ku birindiro, data nasa agusangaho aho yagusezeranyije, inimero yawe yaguhaye uyigumeho. ahubwo se ubundi iyo nimero ihagaze mute? cyangwa iyo nimero ndi muntu ntiwasinziriye gusa kuragenda usimbuka ushaka kuziga abandi, kandi nta kimenyane kwa Yesu, nta ruswa gihaba, ngo amarira ntaca bw'Yesu, amarira ngo kujya soza twigaturira ukarira umwana we gushira imbere. Inimero yawe Yesu yaguhaye izagerwaho. Murakoze cyane rero abakunzi bacu, nizere ko namwe ako gakorasi kabafashije. Abantu barimo kuva mu nimero zabo bakambara izitari izabo, subira inyuma, kuri nimero yawe ari uhagarara wisimba ya. Uyu munsi rero twabazaniye ni ukuvuga ngo umukunzi wacu yatwandikiye atubwira ikibazo afite mu rugo. Tuba tuvuga ibintu by'ingo, abantu bakabigira ngo ni blague tuba twahimbye. No, ntabwo duhimba, kandi namwe murabizi ko bino bintu ari byo bibaho cyane, ntabwo ngo ni inkuru duhimba, ntabwo twaje guhimba. nje ko ndabizi turangiza ikiganiro twaca uploading abantu ngo ni wonge wari kuvuga undi akubwira amakuru yo mu rugo, kubera ko nibyo bari guca mu ni ukuvuga ngo ni ibintu biba biri guca mu ngo. Rero umukunzi wacu yatwandikiye aratubwira ati rero iwe noneho ikibazo afite, yarabyaye pe, Imana imuha umugisha, imuha abana, imuha gukikira, imuha abana 5 ariko abyara abakobwa. Imana imurinda umusaraba, imurinda ariko ubugumba urabuze ukuntu Imana tunaboneraho Imana ikikiza bye ni ukuri pe. Kino kiganiro umubyeyi utarabyaye acumvishe agahinda kamwica, nawe Imana ikugereho. Imana nitanga kubyara kandi itanga gutwita cyane, kandi izabikora, ugira icyo ukora mu rugo rwawe. Noneho umudamu we ngo yagize ikibazo, abyara abakobwa kandi abyara neza, abyara abakobwa beza, sibyo? Ariko ubu ngubu umuryango umumereye nabi, mbese ni nk'atabyaye. kurumva ngo umuryango umumereye nabi, bari mu kwirirwa bamutuka umuryango yashatsemo, ngo yaciye umuryango, sibyo? ngo yanze kubabyarira abahungu, sibyo? Urumva sitori imeze, yanze kubabyarira umuhungu. Umudamu ntashira uturaso ku mubiri pe, baramukaze baramutuka, banyira basebwe baramube. Noneho rero igitangaje n'umugabo yaramuhindutse, nawe yaramuhagamye, ngo asigaye atwita amahanga ngo se ngo nikuge kubyara, ngo si abakobwa bawe. Kurumva urebe babyeyi, muze mutwandikire muri comment, muvuge ukuntu aho umwana ava, mutekereze igihe umuntu aba yatwite, murebe ukuntu umuntu avunika, umuntu akahangayika guhera ku kwezi kwa mbere kugeza ku mezi 9, ukaja muri ka gasare twese tuziranyeho, ka gatanda katangana na metero, ukaja ku bise. Imana data ikagufasha ukahava uri muzima n'umwana wawe, ukikiye umwana wawe, warangiza ngo ntiwabyaye, ibaze no kukureba. Urumva noneho uwo mwana w'umukobwa yagize ibibazo, ntibamureba kugeza abyara buri mwaka kugira ngo arebe ko abona agahungu. Rero bakamustressa, bakamubuza amahoro, bakamutuka, yabyara kwa nyirabukwe ntibaza kureba umwana, baza no guhemba, ntibashobora no kumuhemba, baramukaza ntibashobora kumuhamagara ngo amubwire felicitation, wese ngo yakoze iki, ngo yaciye umuryango. Kurumva bakirwa bataka musaza wabo n'umuhungu wabo ngo paka ngo nagendeje kuzara hanze. Ibaze ngo nubwo atashaka n'umugore agenda ashakishe hanze, ariko kumenya umuhungu. Urumva umudamu yarahangayitse, yararwaye, yararembye, yaragiye arasengesha, yagiye mu misozi, yagiye mu mazi, ngo Imana ngireye ko imuha. Ese turangate se yewe inomero ye ntiragerwaho, ubundi se umugabo ubyara cyangwa umugabo ubyara. None rero nicyo kibazo rero. Urumva none se bakunzi bacu, nimuze gatugirire umubyeyi inama. Urumva none yavuze ati nose nkora iki, narasenze Imana najya gutwita ngatwita umukobwa, none katarengiye witera inda,
jewe nkora iki umuryango nta muntu ukigera iwiwe nta muntu ukimuvugisha iyo yabyaye nta n'ubwo ari wiwe ngo we yabyaye iki wakumana umukobwa ngo se ngo wacu yabyaye noneho wumvagasha ngo sebukwe ngo agira agakaye azahamagara umuryango w'abana be bose urumva akagenda avuga urabona iwacu turi 10 sibyo akagenda avuga ati wenda we Naomi afite niba ufite abahungu 2 akamuyandika ufite abahungu n'abakobwa 2 akamuyandika ufite abana 2 gusa ubwo abana yandika ni abahungu gusa ubwo bakobwa nta mpamvu nta mwana uba wabyaye akagenda akora lisite yagera kuri wa mugore akamuyandika 0 by'abakobwa bakandika 0 we untarabyara hako babyeyi niki cyabaye n'abazima urumva satani yateye mu ngo ni ikihe ubundi se ubundi noneho twaje kuvuga ese ubundi ninde wabwiye ko umuhungu ari we mwana wenyine ese ubundi niki umuhungu ubu ngubu akora umukobwa atakora ubundi se ndabwo ko umuhungu ari mwiza kurusha umukobwa ko ari n'igihe ubyara abahungu bakakunanira nabo ugasanga nta muzima n'umwe ufite urumva ahubwo ugasanga wundi wabyaye abakobwa ari bo bamubeshejeho ndetse unarebye majorite abenshi abakobwa nibaza bita no ku babyeyi kurusha abahungu urumva ariko uramusitresheje ngo abahungu kugeza aho uza gusenyera umwana wawe ukamwicaza n'umugore ahari ngo paka ngo naje kubyara hanze gushakisha umuhungu ngo yaciye umuryango noneho ikindi noneho umugabo nawe wa mugabo ubwo ugashigikira ngo wavuze so byara wajya umutera y'umukobwa y'umuhungu niyo witera inda urumva umugore ararengana sibyo nk'ibyo bintu ahubwo je nari nzi ko ari ibya kera by'ubujiji kubera ko abantu baba batarasobanukiwe nk'umugabo muri iki gihe witwara ukikora ukavuga ngo ukora tuka umugore ngo yabyaye abakobwa yakira izo wamuhaye urumva uzi utera iz'abahungu uhe gutera iz'abakobwa ugasanga kwa nyako bukwe barakwatatse kandi ukuntu abakobwa niba bafite benshi wowe kuki utabyaye abahungu ma niko ya ngo ariko ngo baciye ngo umuryango wawe bawuciye gute n'umuhungu wawe waciye umuryango urumva ntabwo umugore ararengana kandi abana bose ni bamwe abana bose ni bamwe wese n'ibyo nyine kuvuga ngo ni umuhungu we si n'umuhungu we ni Imana itanga urubyaro sibyo kuko nta muntu uzugira amahitamo ngo avuge ngo jewe ngo ndahitamo abahungu ngo ngewe imyaka ndabyara umuhungu kuko n'ubyara abahungu azavuga ati Imana uzampa umukobwa urumva njyewe nzi umudamu wabyaye abahungu bane yaratwite inda ya 5 yanga kuja kwa muganga ngo kugira ngo batamubwira ko ari umuhungu kandi atwite urumva ukuntu isi imeze ngo arashaka umukobwa urumva uwo nguwo nawe yifite ibibazo byiwe urumva rero abantu reka kwitana ba mwana mugenzi wawe reka kumutera pressure kurataka umugore wawe kurazana amakimbirane mu rugo rwawe kurisenyera mu rugo rwawe ngo ntiwabyaye umuhungu ese n'ubundi uzaje hanze hari nibazaje hanze akabyara abakobwa akongera kandi kakakugaruka k'abagore bagowe urumva ukongera kandi ukihangana reka kwitera ibibazo reka kuzana satani Imana nitanga abana ugize Imana iragusetsa ubonye abana b'abakobwa abandi bari kuri atese abandi bari ku musozi ati Mana wampaye umwana cyane pe uzi ko ari umuntu yigeze kuvuga ngewe ndamuzi bambwiye mbese ntabwo afite umwana aravuga ngo basi Imana izamufashe ngo nashaka azatwite yivemo basamenye ko ari na muzima urumva kugahinda kubyumva warangiza uwo ukamuzana iyo miteto ukamuje gusengesha mu rusengero ngo Mana we muje afite icyifuzo ngo Imana nk'umuhungu noneho Imana igwaye n'abakobwa kandi bazima badafite ikibazo urumva unaniwe gusengera abana bawe wowe mupapa urakomeza kwaturira abana imivumo kandi umenye ko amagambo y'umubyeyi n'ubuhanuzi ararema urumva kuratura abana muvumo ngo abakobwa ntaco bamaze kurabwira umugore wawe agitwite yameze ko ari umukobwa ngo ntaco wabyaye ngo ntaco utwite ngo ni ubusa uko nyine wakomeza gushiraho iyo muvumo umwana izamukurikirana urumva ko umwana ari umugisha ahubwo abapapa mugende musenge ari nimwe muza mubyara ahubwo niyo bakagombye gusenga cyane cyane kuri ayo mazi bakaja gusenga ukaza ubwira Imana ati uzamfashe noneho mbyara umuhungu kuko umugore aba ari kurengana umugore we gutese umugore bari kurengana rwose imico yacu rwose situzi umuco sinkuzi cyane sindi mukuru cyane ngo namenye ibice kigenda ariko mukuri guhari
abana bose ni abana wagize umugisha umwana wese yakugirira akamaro umwana wese yagufasha ntabwo ari ngombwa ngo niba wabyaye abakobwa ngo haze amakimbirane mu rugo bigufasha umuryango urazimye bituma usenya ngo umuryango urazimye uzimye gute kandi warabyaye ubu se niba uzimye utarabyaye we bimeze gute bivuze ngo utarabyaye wamusohora ese nk'uwo mubyeyi wicaza umwana akamubwira ngo aje gutera inda hanze ngo arebe ko abona umuhungu ese wagize umwaku ntubyare akamara nk'amezi ni ukuvuga ngo barakwirukanye mu nzu yaba yasohora rero umubyeyi twakugira inama genda wihangane usenge imana abana bawe ni umugisha warabyaye umeze neza ugende ujye wicare wigurire kandi abana imana igitanga abana cyane ugende wicare wigurire uvuga ati ndi mama izo zindi baguca intege bakubwira ngo ntiwabyaye warabyaye ako gakaye ushobora uko azayandika ntabwo ari ijuru gariza rikandika niba yaranditsemo 0 wowe urabizi ufite abana 5 mu nzu urumva abantu bashobora kwandika ibyabo ariko ijuru ryavivuye kuko imana niba yaguhaye abana mu isi bakavuga ngo ntabwo urabizi ko bafite noneho baranahari kandi bashaka kuguhemba abandi bazoguhemba nibatanaguhemba imana izakoresha abandi apostle yigeze kubwiriza gitwaza avuga ngo hari inshuti imana iba yarageneye umuntu zo mu ibanga zitazwi urumva famiye ishobora kutaguhemba uwo ni umunezero ariko imana ikakuzanira za nshuti zawe zitazwi zo mu ibanga zikaza zikaguhemba kandi ukanezerwa imana ikuremere ibyishimo mu rugo rwawe n'uwo mupapa yumve kino kiganiro agenda ahinduke ahubwo agenda asenge imana imuheze abahungu naho umugore agenda amuha amahoro kuko umugore we ararengana umugore we yakira ibyo wamuhaye nta ruhare abigiramo zo kuvuga kuko nawe afite urwo ruhare erega nawe afite ayo mahitamo yavuga ati reka ashimishe iyo famiye mbyara abahungu urumva bagenda ahubwo baza baganiriza abahungu babo mbere yuko bataka bakazana babo ngo bumve ko aricyo kibazo ngo baje guca umuryango bababwire ko imana igitanga rwose pe imana niyo itanga gutwita ni nayo itanga kubyara kandi ni nayo ihitamo umwana igomba kuguha kandi ku nyine yaje kubona ibona abo bana aribo bakwiye nibo bakwiriye umuryango wayo kuko nta mwana utaza mu mugambi w'imana uko ni ukuri abantu rero bagende basenga imana kandi biyiteho banakundane jewe nzabona n'ibintu biba muri izi ngo akenshi ayo makimbirane ni ukuri urukundo ruba rwarashize mu bantu kuko ni urwango wabanza kuko urukundo rwihanganira rwose byose urukundo rurababarira urukundo rurashigikirana sibyo ntabwo wakanga umugore wawe ngo nuko yabyaye ngo umukobwa ntabwo wakwanga umugore wawe ngo nuko yabyaye abahungu gusa sibyo kwa mabukwe ntibakagombye kunyanga ngo nuko nabyaye abakobwa benshi kuko icyambere sinjye ntanga abana yesu niwe utanga abana igihe rero ntabonye uwo mushobora kubona ibitsina byombi si uko nta mbikeneye mba mbikeneye ariko niba ari iby'imana se yangeneye njyewe ndi kandi ni byiza si bibi kandi noneho ni ikintu cyo kubyara ni ikintu umuntu atiha si ibintu bivuga ngo ufite amafaranga uragira nta mahitamo ntuzuhitamo rero abantu babane neza birinde amakimbirane mu ngo kandi banasenga imana iyo ahubwo abantu bose babonaga n'abo bakobwa ntihagire umuntu ubura urubyaro akazabona n'uwo mukobwa ntacyo bitwaye abana bose ni bamwe imana ibaha umugisha imana iganiriza imiryango bakomeze dukundane cyane twimakaze umuco wa gikristo mu ngo tugire ibicaniro mu ngo dusenga imana kugira ngo urukundo rwacu rube nk'ijuru rito imana ibaha umugisha cyane bakunda cyane